em geral. Gomba abakobwa beza bari kumwe nawe n'abantu babagabo mama muri kumwe hariye sibyo ubuse ngiye nanjye nzajya nza inda batwitenge ziriya yego wenda nakira amafaranga gusa ariko hari hamwe nzajya nguhamagara none kandi ntago akantu gashobora kumfataho na gatoya niyo waba uri mu nama nahita nikubita mu nama nkaza sekretari ambwiye ati no yambwiye ngo uburetse kwinjira ako kanya ngiye kuko ndi madamu nahita ninjira ubwo rero ibintu byose nabyirinze ndavuga ngo reka nguhereze umutekano wawe ku kazi nanjye kandi fata uwanjye menye nanjye uko bivuna kuko hariya nazajya kuvunisha harimo n'inshingano wasajya umasinze cyangwa nkabikwemerera ko ndi bubikore ugasanga wenda kubera intege nke n'ubwo wanjye bivuze kubikora oya njye ndashaka kuyonga mvunikire nanjye ibyanjye nawe ubibone ubona uti koko navunitse umusaruro n'uyungu cyangwa biranze mbimenye yuko kizagakwira hasi nu curi pe tine, zău nu curi pe. Hm? Mese. Hm? Omul și îngomara nici de ce nu l-a găsit. Ce eu nu te de cum te zău mai zău. De eu cum vrei mese, eu mese. Nimbu mai nimbu nu zău ni care te eu curi banki. De gira nga fata ma franga, eu cu ndi gutekereza aya mafaranga byagenze gutya umugabo wanjye niwe yariye ibi nibyo shinzwe ibyo shinzwe shinzwe umwanda usika kugagufera ariko kari kokoshya usika ariko kakoshya mugira inama rero sasa igereza ugezemo itandukanye ni wawe muri saro wicara ukagarama karya neza ukanwa neza ukarongora umugore wawe aha witonde akantu oya banza wumve buretse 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 banza wumve wowe nakubwerika kwihanika mwana iyi ni gereza ntagana ari wawe mu rugo uko wigize kingi wibambye bya danje wimanitse akusumvura iki mwana mana ndondiwe ako mwana uko twanabisoreza aha kujya nkwereke yuko abujya utuziba nitwo twica kurusha hano murarwanda aha se ntabwo turwanda ahubwo twebwe turagorora dushira abantu ku murongo cunga amenyo yawe nutitonda ayo menyo yawe ndaza kuyagira sedenise Baba nakahagaze neza ndaza kuyarambura konsi azajya yarira bazajya bayasuka ibiryo kandi nutitonda bro genda gake genda gake genda gake gabanya kubyimba hano naga ruko dukora umura nta kibazo afite nuko akicinyo kimurimo
Araza ukamu kamere neza. Araza ukamu kamere neza. Shinja. Amazina yawe witwa nde? Kamutoni Diane. Mutoni Diane. Mupfana iki? Inshuti yanjye ariko nibwo tukimenyana mu muturanyi nibwo duhukira hafi yo mu rugo abatuye. Amazina yitwa nde? Nzi izina rimwe Gaju nyine nk'uko mushimuhamagara. Gaju yaraza kumera neza. Mwihangane nta kibazo. Ikibazo yagize ntabwo gikomeye cyane. Uri umuvandimwe we cyangwa urebye ndi umuturanyi. Okay. Kandi nabwo nibwo yimukira muri iriya karitsiye nyine atuyemo. Urebye nta makuru ahagije mfite yiwe. Nta muvandimwe we cyangwa se ababyeyi be cyangwa se inshuti za Gaju waba uziranye nazo? Yimukira yabanaga na sister we. Hari igihe uza mu ijoro, hari igihe ukora nijoro, hari igihe ugira gute. Numva nanjye hari ibyo nakufasha. Hano ni uko washakira umukozi gusa akahasigara cyangwa umuzamu arahagije azajya nza nimugoroba nkabyikorera. Ni ukuvuga ngo uwo mushinga twari twapanzeho ibintu bigomba kuva mu Japan urawumpariye nimwikorane nta kibazo. Oya bifata nabi. No, ntabwo si ukubifata nabi ariko urumva ko twari twabipanze, sibyo? No mu byo nari naberetse proposal nari nabahaye, nari naberetse ko manager agomba kuba ari umudamu wanjye kugira ngo ibintu dukomeze kubibungabunga neza. Baranabyemera baranabishimira. Kuko ni department ebyiri zitandukanye. Hari ririya ndimo n'iyongiyo wari kubushinzwe. Ahantu wenda byari kujya bihurira nuko ku gihe cyo kutumiza ibintu twajya tubitumirizamo ariko management unyumve neza management yagomba kuba ari ibintu bibiri bitandukanye, konti zitandukanye, imishahara abakozi itandukanye. Ibyo bintu byose ndabizi pe ndanabyumva ariko biragomba kugira ngo manze ngende ninjire mu kazi hagire umuntu unyigisha ngige neza hataba umwenderere gatoya uguhomba mu miliyoni menshi. Ngere icyo numvaga wakomeza kubikomeza kuhedinga wowe wenyine kuko nubundi wabikoraga. Hari n'igihe ubikoraho bibiri hano mu rugo urabizi ntabwo nzi mashine neza ngomba nabyo kubanza kubyiga. Ibyo bise rero byagenda bisa naho bidindije ngewe mparira ibyo ngiye guhitamo kuki n'amafaranga ntabwo ari menshi ndi bugusabe. Warakoze umushinga wawe nari nakoze dovi y'amafaranga miliyoni 15 gusa. 15 mu bikoresho byo mu rugo makeya cyane arangaye n'inzu n'imari bari banayimpaye ku mezi atandatu anahita nishyura ako kanya. Ku kandi ikirenge ku kindi turagikontorora hano ntago ari iwawe mu rugo, sibyo? Kandi akamenyero gake ugende gake nimba wumva ushaka amahoro ukunda amahoro yawe muri iyi si kugira ngo uzave muri igerezo ugite genda gake. Ako kuki ubundi bicucu byakuzanye utakugira inama hanje? Natekereje ko ufite ubwenge buke. Nyine mfite ubwenge buke niyo mpamvu ntaburana nawe. Urumva ko nabanzanye aha ngaha ari ibicucu kubura hano wabyumvise ko ariko nabanzanye hari ibicucu nawe fasha nyine banza ufashe hano ho bwenge. Zikuriye mwejugunye warya ariko uvuye kugura umweyo kandi udasohotse mana hano mu buku buzaniye ari ndubikoze ugendesha amenyo ugasohoka genda ukawugura ari ndubikoze nya ukagaruka ari ndubikoze gekereza sibyo ariko maze no kwiyahuza amagambo ndibaza ariko mbwira ubundi wowe uretse njyewe wowe wishingikirije iki njyewe uburyo unyikaturaho nk'uko uri kubikora ako ubundi uzo bita konsesha cyangwa uburaho ngaho gusa wasamye konse ni muntu.
nabibemereye na miliyoni aya mafaranga ni make nyine ngewe niyo natekerezaga ariko noneho nkavuga ngo wenda niyo byaba 20 ariko ngiye nabanza nkakoresha izo wenda nkajya nongera mu bitewe na clientele nkabona ubundi zereka ngo bazike warategeye ko wakoresha abakozi bangaze nari nateguye ko ni ngiye na Jessica n'abandi bakozi bane harimo batanu ntago ni bane ngiye na Jessica hanyuma undi mukozi uterura imisigo n'undi mukobwa umwe nkuza akaba sekretari nanjye ngahita ngena nkasa nkaho mbaye comptable muri akabari niyo zajya bakira ariko ntabwo niyo mpamvu nakubwira ngo aya mafaranga wateguye ni makeya kuko namwe nubwo mukoramo ariko muri mutukanga ubundi muri comptabilité no muri business yagutse itari za business zirokare zanga none niyo mpamvu nashakaga Jessica kuko nibyo ari kwiga nyine nawe aragenda byihuguramo icyo nshaka kugura shari kuduhemba byo narabivuze amafaranga azajya nkorera ni 500 Jessica nari namugiye 1800 hanyuma uwo uzajye guterura imizigo 1500 hanyuma uwo mukobwa nawe ubwishingizi bwabo iki ubwishingizi ufite mituweli niyo nzakoresha ubwishingizi ibyo ntabwo ndabiba urumva dukoresha ku bwishingizi bwawe nibyo nyine ariko burya ibintu biri professionnel nimba ushaka ntuza projet iri rentable donc igihe kinini ugomba kubitegura buri kintu cyose ateruye umuzigo mu kanya itasira mu manutse mu kirenge pa ibibazo biravutse twebwe dukomba kumubuza ibindi byose tuzabikora neza sibyo Ni bere no kuri nabitangiye. Ako sister waherutse kujya Dubai. Urumva rero umuntu afite ubu ngubu mu Rwanda n'inge nyine. Ni ukuvuga ngo ikibazo gaje yaba yaragize. Ntabwo uri umuvandimwe we ariko kuko uri inshuti ye bibaye ngombwa ko tugiye kubikubwira. Wihangane wenda uzafasha gaje kugira ngo yiyakire. Bimwe mu kugira ngo umufashe mu buzima busanzwe kandi numvishe ko bizagenda neza ubuzima bukongera bukaba kongera kagira ubuzima yagize ikihe kibazo usunga kutangiye kunera ubwo ntimugire ikibazo ntabwo bigoye cyane nawe ubwawe ntuzamwereka ko wabigizeho ubwoba kugira ngo uzabashe kumufasha Gaju inda yari atwite yavuyemo yaratwite gaje yaratwite nyuma y'ibyo byose inda yagize ikibazo kadukomeze tugusobanurire gaje yasuzumwe neza asanga dusanga mu bibe harimo alcohol menshi ashobora kuba yarafashe ibiyobyabwenge kikaba aricyo cyabayeho ko inda yiwe ivamo muri ibyo ugomba kuba wamuba hafi kugira ngo abashe kuba yakwiyakira nawe gaju yaratwite bite sha byiza boss gahunda zanjye zose wazikoze kuriya muginga araje asanga Gahunda zose nakubwiye wazikoze? Afande rero yambwiye ngo nze gukora amasuku hano ni ngiye wari utahiwe. Noneho mpita mvuga ati reka nze mpite ntukwakwanya vuba vuba nze gukora za gahunda zacu nyuma. Ariko nuko mbona umuginga ahise azanyongerera akazi bose. Reba nawe ndaba nkikoraga amasuku kikazana ibicupa bya yawurute kikazijugunya hano. Siranse. Uriya mutipe nabonaga muhagararanye ari muri bike. Uriya mugambanyi cyangwa? Ahubwo se urabivugura bizi bose ko twaziwe. Araza aravuga ngo agomba kuyobora gereza. Ese. Ariko shiri. Oya. Ndira. Reka nkubwire. Wambwiye ngwino twicara ngaha tugira gute. Kumbe. Ararararararara. Sha. Ntimenye. Ariyo wambwiye ngo ni 15. Okay, reka dufate 20. 20 kuzakoresha 15. Nta kibazo. Njyewe ndadebroka ntuza 20 miliyoni urukumva ubwo uruzana afungura konti ku giti cyawe ngiye nye transfereho ngiye ndebroke 20 miliyoni kuko ugomba no kugira ntuza backup
mu gihe havutse akabazo ugomba kugira ahantu ushakira inziba cyuho ni muri izo 5 minutes rero uzajya unarinjira no mu kinyarwanda hari gihe umbwira nkabanza kubitekereza Pardon, pas naturel, naturel, ibyombo byiza numva mu ba France burya ntago bakunze kugira ibyombo byiza cyane kereka bya patisserie tuza ariko gashu ndifuye Biragoye ariko nanone urashoboye kandi ugomba kumufasha, ugomba kumuba hafi nkuko wamuhaye ubufasha umugeza kwa muganga, aragukeneye kugira ngo umufashe kandi umube hafi. Urumva boss, urumva ko unasigaye nakumenyera boss, nagakuze ubwo ugomba kumwiyereka, ngarashaka kugukuraho. Nuko ndufata neza boss. Kwamenya vanye se biki yanze boss. Mvasha, bese nkubwiye sibyo. Wowe uje ukora gahunda zose nkubwiye? Yego boss. Ibindi byo bindekera. Kandi uje umukurikirana akaguruka kandi umenye ibye. Boss nkuko umaye akazi ndagakora neza kandi. Kandi urabizi yuko najya nkutenguha. Tuzamukora mwihorere. Boss arimara kumenyera gakabye, arimara kumenyera gakabye. Gutafata boss wanjye akamumenyera boss ngiye biranambabaje buri yuta naze ngiye nengiye no kumwiyahura wenda kanyu ta boss n'uko nari niki n'uko nari nikije ya boss nikije ya n'uko bako mwamvuzeho wena ntago twakuvuze aho turaziranyanzihe uhageze nkitangira kumubwira ati boss ubundi uramuzi wowe urumva hatangira kwizamura yigize boss ngo numusore ngo na wamukoraho ngo yateruye ibyuma boss ariko mu Butaliyani buri hagira ibintu byiza nyine uzajya ubona uzajya ukima kandi umbwire ubuzi none ukuntu njye nshaka kugira ngo nzadekora amangazini yanjye nzajya mvuga ngo ibi ngibi made in Uganda ibi ngibi made in Rwanda Itali ku buryo umuntu azajya aza ndamubwira ngo wenda n'aya mafaranga agahita ku kanya njya ahubwo reka ngo ikintu nako nakugira inama gira umwihariko w'ibikoresho umwihariko w'ibikoresho cyane cyane ngende gutekereza ni made in Rwanda nibonaze gutese ibyombo nimbeze ugiye gucuruza nabyo nzabishyiramo urusiko nabyo nzabishyiramo nuko iko imana n'abazungu reka nkubwire usiko baza bakavuga ngo turashaka ibintu bya kera bakoreshaka bya kinyarwanda bakabura ahantu umuntu yahita bigurira ariko umva noneho ni ngoma zazishyiraho n'izo ngoma zigiye mu bikoresho byo mu rugo noneho asekeye okay nta kibazo ariko icyo ngiye nakugiraho inama nimwe no kuvuga ngo nimba abantu bavuze ati uriya mama afite umwihariko ngo nanze kuvuga specialité kugira ngo utamza kumubwira ngo ibintu bibiki n'ibiki afite umwihariko w'ibikoresho byo muri Turukiya nimba ushaka ibikoresho bya Turukiya urajya kuri uriya mama ibyo abantu bose umujyi wose ukawubizi ngo ni nkaho kankwereke ahandi hantu ushaka ko igihugu atatsurebeye wakimbwiye se muntu uza mu magambo ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ariko ugomba kubikora none se muga mbese nta kanyamuntu uzanira ku muhanda cyane ko ndakeka atakaje amaraso menshi nyine ubwo niba byagenzuka birumvikana yatakaje amaraso menshi ariko nagaka kanya ari ngombwa ko hari ikintu mwamuzanira
uko byagenda ko yakose serumu iramufasha ke none none abakanya eh nabyo mwari dukora yego murakoze kugira ngo nakwite ngo ururuzingo bose byambabaje ngiye n'ukuri ku Imana so kukubeshya byambabaje pe cyo byihorere cyo mubwiye sibyo kora gahunda zanje ku murongo uriya nakuvuga byinshi urabizi systeme bose ndabizi ariko rwose gerageze urabizi nyine bose gerageze umuhorere kuko yambabaje yambabaje nawe ubwenge iki urabizi nyine yabe gufi ntwizi ndabizi boss Un bon gunan, am zis-o.